hanyuma dore ibiganiro barebye kurusha ibindi. Impuru zikomeye cyane kuri Dore Imbogo sinamuhururije koko abantu ngo njye wamwishesha. Iki si cyo kiganiro twakoze cya mbere tumaze kumenya ko ari mu nzira agana Inyamasheke cyangwa yagezeyo byibuze twamubonye cya gihe atakababara. Beneri yemereye abantu ku giti cyabo n'ibindi bigo bitari iby'imari gutanga inguzanyo. Upfa gusa kuba ufite mu bigenderwaho kapitali ya miliyoni 30. Hanyuma iyi ni opportunite Rwema Solutions impaye aba diaspora. Ubu byabananiye kumwigisha ngo azabatsinda Kagame bo kavuna umuheto. Nanone baba nabiguteza imbere bitari. Indirimbo imeze ite se yarukuye ku muheto. Urukize u Rwanda. Kwari kuwe muheto se? Kwari kuwe muheto? Cyangwa we yakoresheje umuheto hubwo kabyarana. Urupfu rwa Dore Imbogo rukwiriye kwigisha ibintu byinshi. Uziko ngo nta na mitiweli yari afite. Urya se tekereza umuntu afite n'abana babiri. Uziko uyu umubiri we nyuma yo gupfa gushira mu mwuka wamaze amasaha ntiriwe mvuga barayaza. Ibitaro byakibuye banze kuwushyira muri morgue. Ngo none se ngo uyu muntu azishyura iki morgue? Ndagusuje cyane, nkwifurije ibihe byiza wowe wakoze subscribe kuri channel ya Rwema Solutions. Reka nkwifurize amahoro y'Imana aho uherereye hose, abantu badukurikiye bari mu Rwanda bari hanze yarwo. Ndabasuje cyane cyane. Yuguhaye kaze, of course nitwa Belton Sam kuri kamera za Rwema Solutions. Ariko mbere ko ntangira, reka nkwibutse ngo niba ufite ibirori nk'ubukwe, bride shower n'ibindi, ukaba ukeneye umuntu wagukorera decoration, reka nkurangire umufasha mwiza witwa Arise Decoration. Abo ngabo nabagufasha kugira ngo ibirori byawe bikomeze kugenda neza, haba mu gukorera decoration cyangwa kwambikira abageni bafite amakostime, imyenda y'abageni. Niba ukeneye gukorana nawe rero cyangwa ibindi bisobanuro ukeneye, hamagara izo nimero ubona kuri screen zawe kugira ngo ibirori byawe bikomeze kugenda uko wabipanze. Reka ntangire mpekaze Rwema mu kiganiro cy'umunsi. Si twirukanka cyane, ndakwakiriye waramutse neza, amahoro y'Imana bari nawe. Waramutse. Yego. Umeze ute? Ngo ndumva nkomeye. Ntabyuka akomeye se? Wabyukanye imbaraga? Wabyukanye imbaraga. N'akanyabugabo? Aya ntabyukanye kuraje. Tanzania bazanye chemin de fer cyangwa se gari ya moshi urumva iri ku muvuduko nk'uko urwego rw'iburayi. Ngiye gupanga vuba vuba nzajye kusura kuva Dodoma kujya Dar es Salaam. Ubu bintu byahindutse bishya. Inzira ya gari ya moshi ya kera kubw'abakoroni bazitaye mu bishokoro, ntawe uzongera kuzikandagiramo. Ahubwo uretse ndaguha ka video ushyire murebe uko byagenze. Selon la société des chemins de fer de Tanzanie, le train a affiché complet pour ce premier trajet. Un succès pour le directeur général de la compagnie qui voit dans cette ligne l'avenir économique du pays. One of the obstacles. No muri twatundi ka kandi bakatakata baze kunkatira babishyiremo urumva kugira ngo kazagere kuri nyakubahwa Perezida wa Repubulika mwisabire bakore plan yo kuvana Dodoma avugane na Madamu Suru cyangwa se baba ni ngo bategekera ngo inyuma y'amarido Tanzania bita ngo deep state abinjirire bavugane bivane Dodoma bigere Kigali. Kubera iki Dodoma Kigali ni hagufi cyane kurusha Dodoma Dar es Salaam. Kandi ho byararangiye urumva proje ikwiriye kuba iy'u Rwanda kurusha uko yaba ya Tanzania. Nitwe twabigiramo inyungu cyane nubwo na Tanzania yaba ifite inyungu. Aho gukora urugendo rw'iminsi itatu kuva i Kigali ujya Dar es Salaam twajya dukoresha amasaha none.
indege se yapakira imizigo gari ya moshi pakira eh buriye ubu ibiciyemo urumva uyu mushinga kuki bitamenyekanye Paul Kagame ngo awushyire muri projeze zo muri imanda y'imyaka 5 ari ngo buriye icyo atavuze kuri kwiyamamaza ntiyagikora yabuzwa n'iki se ukwiriye kujya muri priorities icyangombwa ni igitekerezo financoma ntabwo igibura hari igitekerezo kizima sibyo yego ako si kamwe ni ku rwego rw'igihugu proposition from Rwema solutions bikava Dodoma bikaza bikambuka bikinjira mu Rwanda bikajya biparika hano hirya sha hano hirya ni hirya nta kintu zigihari aha maje rwose none se ubu koko ubwenge bwa za processing erega dukeneye project from Dodoma to Kigali Dubai port bagaparikaho ngaho kuko imizigo y'ubucuruzi ubucuruzi bufite uruhare runini cyane mu iterambere ry'igihugu umunsi umwe gusa bikaba byagezeyo bapakurura mu gitondo isubirayo aka kantu karumvikanye that is number 1 ku rwego rw'igihugu number 2 mvuga ngo number 2 number 2 Beneri yemerewe abantu yemereye abantu ku giti cyabo nibindi bigo bitari by'imari gutanga inguzanyo upfa gusa kuba ufite mu bigenderwaho kapitali ya miliyoni 30 hanyuma iyi ni opportunite Rwema solutions impaye aba diaspora bafite access ku mafaranga no kuri to ya make nka 2% kabiri ku ijana bayafate bayanyoherereze sibyo ntanga inguzanyo ku bantu n'urubyiruko rufite project nziza nge nzaba ntabwo nzaba ndi gusaba yo kwiga dosi oya uzi kujya muri banke sibyo bakagusaba amafaranga ngo yo kwiga dosiye umunsi bari mu ishuri bigaga iki hanyuma sayo ntanga noneho bari mu kazi nayo kugira ngo ni ukugira ngo bagaruze minerivari yo batanze biga aha project management and money and monitoring munzanire dosiye zanyu urubyiruko murangije kaminuza muvuga ngo murabashome ngo mwabuze finanso ariko ingwate yo basona banyoko nkuko bishyuraga minerivari babatangira ingwate mbaye amafaranga mujye mu kazi yes ingwate no inguzanyo yose igomba kugira garanti sibyo hanyuma aba diaspora mwohereza amafaranga nona nge gushyiraho nimero duhurire ku rubuga rwa WhatsApp sibyo mufata amafaranga aho kuri make yayanda adasaba n'ingwate ibihumbi 2-3 by'idolari nta ngwate bari bugusabe wowe urayafata kuri rate ya 2% kabiri kugera kuri 5% uzane ducuruza amafaranga no mu gihugu gitera imbere koko twebwe turayatanga kuri rate nini dukurikije amategeko n'amabwiriza Beneri yashyizeho difference gukuramo management fees sibyo difference tuyagabane mwoherereza tuzareba niba ari buri kwezi inyungu zawe cyangwa niba ari buri mezi 3 cyangwa niba ari buri mezi 6 cyangwa niba ari buri mwaka ndazinduka mukanya tumaze gukora iki kiganiro barakingura kuri Beneri Impari ndebe requirement zose kugira ngo mbe uwa mbere mu kwemererwa no kuzuza ibisabwa hanyuma urebe ukuntu tugiye kuvuduka opportunity yije uyitucakira urumva ntabwo ndi bwemerera abantu benshi kuko mini kapitali minimum bavuze miliyoni 30
surumva nkeneye abantu benshi aya mahirwa gucike maze ejo uzabuboroga ngo Rwema Solutions ngo yirengagiza bamwe ngo agafata abandi simbivuze hano abantu bose bumva twagiye ikindi nabonye gikwiriye kubwira abantu muri iri joro ni ikihe mwaka byana kanze ndebe kanze ndebe harakantu kansekeje mu ruzinduko nyakubahwa perezida wa repubulika yari arimo hari iyo hanze ni kuri tweet y'uwitwa Robert Cyubahiro wabibonye nawe bamuhimbiye ibintu ariko wenda bisa n'ukuri yavuze ngo buriya nta naduke muzadusubiza ni kuri bya bifaranga icyegeranyo cyo amafaranga gusubiza yandi bari batanze impu muri UK none bafashe ifoto ngiye kuguha ntarabyibagirwa mpite nyiguha none andika ngo hayi mpite nyikugeza bafashe iyo foto rero bakereye akaganiro bari kuvugana na Ezekiel Serensi Paul Kagame ngo buriya nta naduke muzadusubiza ariko nshya abantu bafite creativity iteye ubwoba urumva nawe arasubiza nawe arasubiza azi ukuntu yasubije yasubije ariko wibuke yuko nta kuri kw'ibi bintu nonese bavuganye ikinyarwanda pike yasubije ngo reka ngo twayaguzemo ibikoresho byo kubakira abimukira mwanga kubohereza urumva ko nyina ari urucabana ariko okay bora gabe nuko basubije ngo urumva ko ari urucabana ngo buriya koko nta naduke muzadusubiza akantu kansekeje iyi ni creativity nubwo bitari ukuri ariko kame n'ubundi ntabwo yigeze amwemerera ko azayamusubiza kuri guhari nuko nyine atazayasubiza aka kantu nagakuye kwa Scovia muri X si uko ari we wagahimbye ahubwo nawe yakoraga retweet biri kunanira kukohereza biri ni video ni oya ni agafoto icyo ndi gukora ariko ndarangije biyicariye rwose ahantu heza cyane baganira bahuje urugwiro baseka ngako sibyo ubwo ndacyakomeje kureba ibintu by'ingenzi nkwiriye gusangiza abadukurikiye very important ndaza gupininga no abari very interested kwanze ntabwo nayi kwakira abantu bose muri opportunity nk'izi z'amafaranga ziba zibyutse the quick hari ibyo bita ngo the first come first served uzambira abazambira nibo nsavinga nshyizeho rero group WhatsApp harahita haza abantu miliyoni nyinshi sibyo urumenye ngo waje imbere njyewe nimero ngiye kuyivuga nonaha 0 7 8 sibyo 6 5 5 5 3 1 aya ni amahirwe ku ba diaspora kubera iki nibo babona amafaranga ku giciro gitoya rate ya kabiri kugeza kuri 5% kandi rate hano mu Rwanda abantu batanga amafaranga ku giciro gitoya ni 15% zikama CSS niyitanga 15% abandi mu nguzanyo z'ubuhinzi nka BRD 12% ariko irumva ni
ni inguzanyo y'igihe kirekire twebwe turagira igihe kigufi akurutere muvuga ngo akurutere amezi atatu atandatu icyenda umwaka aho nga ntabwo tuharenga ufite umushinga ushaka gushyira mu bikorwa erekana ubushobozi bwo kwishyura sibyo tuguha amafaranga uze wishyure ibintu bikomeza ingwate ihabwa nde ingwate ihabwa uwaguhaye amafaranga none ngewe ingwate se singiye izi si miliyoni 500 zigenda uwo tanga ingwate nawe bakaguha ingwate none se reka nkwere amafaranga yose akeneye kugira ingwate kereka yo kujugunya nayo gutera inyuma umuntu ufite umushinga w'igihe gito akurterme bitarengeje umwaka naza udefende kwa Rwema Solutions tumuha amafaranga ajye mu kazi ku nyungu yumvikana none impande zone hanyuma iyi nyungu tuyigabane na ba nyiri capital aribo ba diaspora nabo bayibonye ku giciro gitoya ngewe nayitanze kuri kinje in between niba nayitanze kuri 12% urumva twayifashe kuri 5% nta cost ihari ngewe mfite uburyo ariko barabizi neza no kohereza amafaranga ukoresheje kitwa gute world limit remitri ria cost ni ntoya mugena nabashyiriyeho cost y'igihumbi ku mafaranga yose wakohereza hakoreshejwe Binance cost y'idolari rimwe gusa kandi amafaranga agahita ngeraho ako kanya nange umunsi wo kwishyura interest zabo n'ugu klika gutya gusa nkashyiramo monta nkashyiramo password akaba mugeze wako kanya turi kuvugana icyo nkundira technology abapfuye mbere barihuse baranyumutse barihuta cyane batabonye ibyiza by'iterambere sibyo akandi kantu ni umuzungu wabiciye biracika uyu muzungu nako nkakoherereze arimo kubyina arimo kubyina yandirimbo yawe yata ngo azabatsinda Kagame bo kavuna umuheto naho ababunza amagambo byari byabananiye noneho ukuntu ari kubibyina rero birasekeje nta ntore tukigira muri diaspora nyarwanda ngo bamubwire abazungu bazi kurepeta no gufata mu mutwe vubavu urumva ukuntu ari kubibyina nicyo kibazo playing awumva karangira akabujijwe nikira hano ko mbona biri hano biracya processing birarangiye ngaho uvuga ngo ntabwo kakugezeho playing awumva kuvuna umuheto ngo ni kumuneta uhabuze umuntu nicyo kibazo nyine ubu byabananiye kumwigisha ngo azabatsinda Kagame bo kavuna umuheto nanone baba nabiguteze indirimbo itari indirimbo imeze iteze yarukuye ku muheto urukize u Rwanda kwari kuwe muheto se kwari kuwe muheto cyangwa we yakoresheje umuheto hubwo fare waririmbye se rimbye na Kagame yakoresheje umuheto hanyuma yarukuye ku muheto gutese kandi njye ndi kwanariza ahubwo ibiririmbwa nibyabaye ngo nyine indirimbo bura niwe ufite igisobanuro hagiye igisobanuro se njyewe ndi uruhinja navutse Kagame u Rwanda yarubohoje umuheto yakoresheje umuheto ararubohora rwari ruri kuwuhe muheto yarukuye ku muheto ntabwo ari byo azabatsinda Kagame bo kavuna umuheto buriya se ejo bundi bari batworoheye muri kuva mu kwa gatanu
bya bintu ngo bya Forbidden Stories uziko babishoyeho miliyoni ebyiri z'amadolari bo kavuna umuheto yarabatsinze rero sibyo amatora ntiyarangiye yarabatsinze 99 n'ibice 18% yarabatsinze bo kavuna umuheto subiramo ngo bo kavuna umuheto kandi utabishobora ahita utaha bo kavuna umuheto yego rwose kurasha rwose bo kavuna umuheto urumva uzi ibidolari bashoye miliyoni ebyiri zose ngo izingegera ziyita abanyamakuru ngo zishyize hamwe zivuye mu bihugu bingahe 19 zo ari zingahe 50 zijye kwandagaza u Rwanda birangije birabananira bakwije amagambo barayabunza birangije birabananira hari mitiweli baduhaye se byibura muri miliyoni ebyiri nibutsa abanyarwanda yuko umwaka wa mitiweli watangiye urumva ukwezi kwa mbere ubu guciye abataratanga mitiweli barashaka kumera se nka kabyarana urupfu rwa Dore Imbogo rukwiriye kwigisha ibintu byinshi uziko ngo nta na mitiweli yari afite byose tekereza umuntu afite n'abana babiri buri kiganiro akoze nta hantu bamwishyura munsi y'ibihumbi 10 naho ndabizi ibyo mbizi neza nta hantu bamwishyura munsi y'ibihumbi 10 hanyuma yabuze mitiweli y'ibihumbi 3 uziko uyu umubiri we nyuma yo gupfa gushira mu mwuka wamaze amasaha ntiriwe mvuga barayaza ibitaro byakibuye banze kuwushyira muri moruga ngo none se ngo uyu muntu azishyura iki moruga habayeho negosiyaso nyinshi zikomeye ibi byari bikwiye kuko umuntu ananirwe no kubona ibihumbi 3 nta yindi asiranse ufite kwa muganga umuntu wishyurira 100% birahenze pe aha mu Rwanda niyo umwana yabaye arwaye malaria bisanzwe nibwo ni ujye kwivuza muri prive birahenda byatuma niyo haba ari muri leta sibyo muri prive muri leta ukagenda nta mitiweli ufite nta yindi asiranse ufite birahenze cyane ubu ni gute abantu bisanga ahantu nkanga umwaka urangiye nta mitiweli ufite ariko abantu baza agaciro ka mitiweli at least cyangwa ni bya bindi byo kurwanya ngo ni gahunda ngo z'inkotanyi njya mwumva ku mihanda kuki mu ntera umujinya ariko mu biterwa ni kuki mu ntera umujinya mu biterwa ni ibintu biba bibabaje mbura ukuntu nifata rwose hanyuma undi yaje Scovia hari agakuru yakoze araga kuri yakoze hafa ahangaha ntabwo kari kure cyane amaze kugakora uzi cyabaye nyuma yo kugakora sinza hantu nagashyize ariko nari nagakariye screenshot rekanze nkakubwire kanze nkakubwire ndahita nkabona nakariye screenshot ndakabona Karongi Taito biri ku kiganiro cye buriya ni kuri mama urwa Gasabo byanze bikunze cyangwa kuri Scovia Mutesi ngo Karongi igenamigambi ripfuye rihombeje leta ni ahantu ngo bategetse abantu gusenya amazu vuba vuba
ngo ni mu manegeka kandi barabubatse ari benshi cyane urumva ngo bigiye kumera nk'ibyo ndibyo wa mugabo uherutse kujya mu uherutse kugabwa muri yombi yaragurishije abantu Dubai eh bisa nkabyo noneho rero hari umuntu ku mihanda yahise amubwira ngo mwana wa mama ubu nibazakugira nka dore imbogo koko ubu ntibazakugira nka dore imbogo koko ntekereza ko ni kwa kutamenya igihekane nta yanditse ngo ubu nibazakugira nka dore imbogo koko nshaka kuvuga ntibazakugira nka dore imbogo koko hari igihe nkugirira ubwoba pe maze Scovia araza mu ijwi rituje niko ndi kuri bona ngo wese nta nyina yari afite umugore nakasa mushwe kabisa agira ibisubizo byihuse bivuye hafi cyane kandi byihuse bikocora byahuranye anyibutsa cyane igihe kuri RBA bamutumiye kuri RBA baramutumiye ahageze ngo niko Scovia umukobwa nkunda cyane w'umumama ariko bibi ejite ya bibi urumva abaza ngo niko Scovia ngo wakerera ukore si ntabwo nkora hano noneho niko Scovia atabizi nanone ibyo bita body language yumvise abahamije kandi bitari ngombwa abo yarakwiriye icyubahiro yumvise abahamije kandi bitari ngombwa sibyo muri mindset yemo imbere aho atazi aho atazi kwanariza abonye hatsi habonyeho hatsinzwe hagira gutya ngo sibyo se ntabwo nkoranye none ndebera ibyo akora iyi umugore asubiza yarazi ko amugiriye impuhwe ati ibi bintu izi nkuru ukora ntabwo bazakwica nk'uko barangije dore imbogo ndetse we nta nyina yagira ko yaravuze ati mwana wa mama waretse gukora izi mbene izi nkuru kugira ngo batazaguhitana nk'uko babigenje kuri dore imbogo ati se we nta nyina yagira rwose abantu nakasa mutwe kabisa uyu mugore wararenze neza neza ara gusa mu bantu banshimisha kumya wibuke ko na perezida wa nyawe w'igihugu avuga ati I saw you every day I see you every day on social media urumva twese aratubona iyo ngeze mu rugwiro njyanyeyo nk'umushyitsi wabonye wagize amahirwe yo guhabwa appointment sibyo umushyitsi wagize amahirwe yo guhabwa appointment yo kubana na perezida wa Repubulika mu rugwiro maze nanjye bigahuza ko nagiriwe ayo mahirwe yo kumutwara mu modoka yanjye ngerayo bati mureke mu cyubahiro cya perezida w'imihanda bakanshakira agaparikingi keza koko urumva bivuga ikire bivuga yuko ni bukuru ibiganiro dukora umunsi ku munsi barabibona umuriro watse rero hagati y'umunyamakuru witwa Ndahiro Valens Papi n'umu YouTuber witwa Bosco Empire arasaba Ribu aramusabira kumuta muri yombi no gusiba Ndahiro Valens Papi kandi afite muri comment zavuye nk'ano zirenga irwamagana kumwe njya nkubwiye baramusabira gutabwa muri yombi no gusiba nk'aho ibyo bidahagije no gusiba n'ibiganiro byose yakoze kuri dore imbogo mutubwire muri comment namwe muzi nyine comment zimanuke ku natwe turashaka ko zirenga irwamagana urumva yasabye Ribu na polisi y'igihugu guta Bosco Empire muri yombi kandi ibyo bidahagije akanasiba ibiganiro byose yakoze kuri dore imbogo imihanda nyine yanyereye icyo tumva ni ikihe mbabwira ngo akarushye aka sinzi akantu ngo karushye ahamagara akarenze ngo murashaka views izi views se zimaze iki kubona views icyumweru kimwe cyangwa ukwezi kumwe sibyo ariko mana wenda bamureka abanza yahembwe mbere yo kubisi
yarayariye se amafaranga mwakoreye mu kwezi kumwe muyarya kuri 21 cyangwa 22 hagati ya 21 kugeza 26 z'ukundi kwezi wowe ukore muri kunoza dori mboko yarwaye muri uku kwa 7 anakugendamo ibiganiro byose biri gukorwa bazayahembwa mu kwa 8 hagati ubundi bateganya kuko hari ikintu ushobora hari igihe byagenda uko batabipanze 21 kugeza 26 ariko sindabona birenza 22 aba yageze ku makonte yabo rwose keretse haba habaye akabazo ku mpande zombi raporo yarasohotse ntitwabimenye kirikankwere ako nizere ko baduhaye ibyiri noneho kirikankwere oya baduhaye imwe mu mwenda w'imirero krika kuri analytics ageze noneho mama nabibonye nabibigezeho kuri analytics hari ahantu handitse ngo your weekly recap is here kuri kurebe raporo tutabonye yo mu cyumweru kiva kuri 15 z'ukwa 7 kugeza kuri 21 z'ukwa 7 twakoze video 14 n'udushoti 15 nakoze na post imwe icyo gihe abantu badusuye ni 17,300 muri bo twabonye subscribers 264 sibyo bashya harimo n'umuzungu wamubonye kakabanga nakwibiye nakoze promotion nkwiza hirya no hino kwiza dore ukuntu rero abantu bamenyererwe Rwema Solutions muri kiriya cyumweru bari bibereye bafunguye YouTube yabo bakigera home screen haza video ya Rwema Solutions bahita bakanda bafatiraho barangije abandi biganiro bireberaga birangiye hahita haza next ikiganiro cya Rwema Solutions barakomeza abandi bo bamenyeye muri shorts this time ntabwo noneho bakoreye muri research ntabwo basacinze Rwema Solutions n'icyumuri gishize research ntabwo yabonetse ubu ni ubwa kabiri noneho ubu hakoreshejwe shorts hanyuma dore ibiganiro barebye kurusha ibindi impuru zikomeye cyane kuri dore imbogo sinamuhururije koko abantu ngo njye wamwishesha iki si cyo kiganiro twakoze cya mbere tumaze kumenya ko ari mu nzira gana inyamasheke cyangwa yagezeyo byibu twamubonye cya gihe atakababara singi iki kiganiro twakoze isi yose yarakirebye twahururije inkuru zikomeye cyane kuri dore imbogo icyarimwe na Jean Paul uri mu mazi abira ejo bizaba byamukomeranye ejo saa 9 amakuru azaba yageze imihanda kare ubwo zatajya kuba umuturage Madrid cyangwa umubishop ukomeye ikiganiro cya kabiri wa wundi wari wagize ate ndaje nkubwira undi w'umujejeta faranga hariya mu mujyi ndaje nkubwira uwo dusorezaho umujejeta ki ni nawe watanze sheke zitazigamiwe we ribu niba yamutinye ntabwo mbizi ni umuherwe ndaje nkubwira ibyabaye hanyuma ikindi cya gatatu mu Bugesera ikibazo cya bwiza bwa mashira budashirirora n'irongorwa urumva cyari koroje ngibyibi ibyatumye dusurwa cyane kandi tukabona subscribers 264 bashyashye noneho rero twagize likes 402 tugira share 81 na comments 109 nuko kandi urumva tukaba tugiye gukina wa mukino bari kwaza ngo ni inshuro zingahe post zanjye zakunzwe mu cyumweru gishize ndatekereza ko ari 16 wowe
kagira 17 nago ndishubonye. Mhm. Njewe natsinze. Kubera iki njewe ngize 16 nuko nakoze post imwe. Rero ntabwo ya Maximus. Hanyuma rero tutegereje iyindi raporo vuba vuba cyane kuko iyinyisomye yaratinze. Urabona kuva kuri 22 kugeza 29 uyu munsi. Indi rarangiye. Ejo cyangwa ejo bundi bitarenze ejo bundi. Uzanyibutse tureba aha hantu kuko nta notification twabonye. Kuko tugomba kubona iraporo noneho yakasa mutwe uvugire yakasa mutwe. Akasa mutwe kubera iki? Kubera yuko iki cyumweru nicyo cyabayemo ibintu bikaze cyane nyine byakasa mutwe. Allo? Mwiriwe neza. Yego. Yego bageze y'amahoro. Nabavugishije. Mu muhanda. Cyabereye he? Kuri kamera harya ejo twaranahanyuze byaba habaye accident. Yewe mbana. Birashoboka reka nze ngashake ngashakishe ku mihanda ndakakoherereza. Urakoze. Harya twari tumaze kuvuga ibiki? Impamvu ari akasa mutwe ni ibi byabaye nyine ku rupfu rwa Dore Imbogo. Sibyo? Niyo mpamvu ari akasa mutwe. Tugiye gusoreza rero ku mugore nyine w'akasa mutwe ufite amafaranga atebe. Bimwe nyine bari kubwira Scovia ngo yagiye ariko inkuru nk'izo. Urumva? Kanze nkubwire. Kubwira umugore wayogoje mu mujyi wa Kigali. Kuko ibi bintu byakorwaga n'abagabo ni gute byasanze biba mu bagore? Ese ndebe tutarenze igihe. Iyo ni minota ingahe? 37. Turacyafite agahe gatoya dusigaranye. Nibyo ni 37, sibyo? Reka tubanze iyi y'umuturage imusanze mu gakenke cyahitwa Cyabingo. Witwa Niyikora Urukundo. Niyikora iki? Niyikora Urukundo. Flavier yabeshye ko arwariye ku kigo nderabuzima cya Cyabingo nyuma yo kwicimwa. Ejo nyine nuko abantu bose bari amaso yose bari bayahanze inyamasheke na Kibogora na Kibuye. Amaso yose yarahanzwe Kibuye Cyato none Kibuye Cyazo Nyamasheke Kibogora. Ejo habaye inkuru y'akasa mutwe mu karere ka Gakenke aho uyu mugabo witwa Niyikora Urukundo Flavier yavuze ko yarwanye n'ingwe barahangana ngo yaje kumwibira niba ari inkoko niba ari iki arayica. Nuko iyo mirwano urumva ngo yatumye akomereka cyane ajya kurwarira mu bitaro bya Cyabingo ku kigo nderabuzima ngo yari yaje kumuririra inkwavu niba ari inkoko niba ari inkwavu. Arangije rero abishyira ku mihanda iyi pranka ni demi pranka ntabwo ari full 100% ntabwo ari full pranka ariko ni pranka igice. Igice ni pranka kubera iki? Yahise abitangaza ku mbuga nkoranyambaga imihanda yose iratitira ngo yishingwe. None ararwaye ari mu bitaro wumva yashakaga iki? Ubufasha. Amafaranga. Umukuru umunyamakuru w'icyitwa Flash Radio and TV yahise ajyayo
cyabingo ku bitaro bashakisha ayo mazina niyo niyikora urukundo Flavier baraheba baraheba ibitaro bya Gakenyi byose babizungurutse baramubura none se ubwo ngubwa rwariye he kandi aho yavuze arwariye n'ubundi bajya kureba iyo ngwe rero ni ikintu kiri hagati y'ingwe ni pusi y'intu usko na nyari cyo nigeze guca hano bakigonza neza bisa nka cyakindi twaje no murenganya ubwo yagize ngo wenda ni cyakindi cyacu cyo hirya ha bateruye byo kijyana hari yaravuga ngo niwe wakije ariko ni inturo ntiyoroshye ntukikinishe nimbwa ntabwo ziyishobora iyo habayeho imirwano hagati y'imbwa n'inturo so amafoto rero yari gukwirakwizwa ku mbuga nkoranyambaga turi kureba tugasanga atari inturo ariko kandi nta bavuga ko ari ingwe ubu rero umushinga w'uyu mugabo uhiye ataruzuza igihumbi dore ko pranka zose niba utaranamubonye ntiyarakomeretse ntunabizi nta muntu uramuca iryera kuko ibitaro byose bazungurutse ntabwo baramuca iryera mu rugo ariko icyo cyishe kirahari kirahari bari ku gifoto ariko tugasanga atari inturo kuko inturo turayize ariko kandi singwe ntabwo ari ngombwa ko ndabona bisa nabi ntabwo nabyereka abantu banjye babishakire ku mihanda ya X sibyo barabibona twaje rero ku mugore urumva ngiye no kubabwira amazina ye uyu mugore tubanze twihanganishe umushu witwa Louise mushiki wabo abuyoboye francophone sibyo ku rwego rw'isi yabuze musaza we muri iki gitondo yabuze musaza we witwa Wellars Kayiranga wari n'umukarateka yararwaye vuba ngo ufite uburwayi atangira koroherwa amererwa neza nyuma rero yaciyeho ubwo tuzamenya yihanganirije umuryango w'abasigaye kubana be n'umugore kandi avuga ko bazababa hafi uyu mama rwose Imana impa umugisha nubwo ari mu muryango nyine umuntu wagiye naruhukire mu mahoro kandi yavuze ngo baramukunda sibyo noneho twagiye kuri uyu mumama uyu mumama rwose ubu bukire bwe oye nayigezeho uyu mugore yitwa Kagoyire urumva Kagoyire Christine afite inzu y'ubucuruzi hirya ya City Plaza sibyo iruhande rwayo neza mu bakora ubucuruzi rero mu nzu ye ubucuruzi butandukanye mu mujyi wa Kigali ahazwi nka quartier commercial batatse batakambye kubera igihombo ngo batewe n'uyu mugore inkuru dukesha ikinyamakuru cyandikira online kitwa Indatwa ni Indatwa ra indatwa.org urumva abaturage babwiye umunyamakuru wacyo ko bishyuye Kagoyire Christine amafaranga yo gukodesha imiryango yo gukoreramo nyuma bagatungurwa no kutayihabwa urumva ntibahawe imiryango nyirinzu ni Kagoyire Christine bamwishyuye imiryango yo kugira gute yo gukorera yo gucururizamo hanyuma igihe cyo gukora kigeze batungurwa nuko ari kubasubiza amafaranga bamwishyuye ariko akoresheje sheke izihe sheke ubwo zitazigamiwe nanjye kubwira ngo ikibazo se buri wese ahabwiye ati ibintu byagenze uko tutabipanze sinyiguhaye iki umuryango habonetse abandi bashoramari for example hanyuma bahasheke zitazigamiye bagera kuri 14 baramushinja kubambura bavuga ko nyuma yo kwishyura sheke zitazigamiwe yo kwishyurwa sheke zitazigamiye bagejeje ikirego ku rwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB ishami rya Remera
ngaho ta kuki se bagiye iremera kandi yora hi bari barenze ingo zinga hepfo yabo ku hepfo y'isoko rya Nyarugenge haba rib niyo bagombaga gushikiriza iki kirego barenze ingo zinga ngo bagere iremera urabo ntangiye gukemanga erega njyewe nchidikanya ku kintu cyose no ku bantu bose ubu tayari ndi kwibaza ukuntu bavuye City Plaza haba na ni biro bya police hafa aho haba no muri gare ya Nyarugenge hariyo barenga hano hano Rwandex naho naho baraharenga barenga kimihurura headquarter barenga icukiro naho rena bari kuhakatira basi icukiro baraharenga Kakiru naho baraharenga kimihurura naho ahandi hari bajya batwara abantu naho baraharenze baziremere urumva ubwo ntangiye kwibaza no gukemanga iyi nkuru y'iki kinyamakuru umwe muri aba bacuruzi yagize ati hari abadamu babiri bafite inzu y'ubucuruzi muri karitsiye komisere bafatanyije n'abandi bavandimwe babo mbese ni inzu y'umuryango iyi nzu rero bayigize urwitwazo bakirirwa batekereye imitwe abantu uva ngo babambuye miliyoni 700 nukuvuga icyo bisobanuye buri muryango wabagufite wishyuwe n'abagore barenga 20 kugira ngo tutarimo abantu 14 babagize yahaye check tax nyine nyine hari n'abatari kuvugwa muri uyu mwandiko erega nakubwiye ko njyewe je doute buri kintu cyose ndagikemanga kandi 14 totari y'ubwishyu bw'ubukode ntabwo byakereka ari ukugura ntabwo byaba miliyoni 700 ahubwo buri muryango wishyuwe n'abagore 7 gukuba 7 wabiteranya wakongeraho babandi baba 14 toto y'amafaranga yariwe ikaba miliyoni 700 sibyo winzu rero bayigize urwitwazo bakirirwa batekera imitwe abantu benshi batandukanye babaka amafaranga babizeza ko bazabahamo imiryango bigatuma abantu babaha amafaranga ngo bazabonemo imiryango iyo yatanze iyo uyatanze abonye ko ibyo yishyuye atabibonye bamwishyura sheke itazigamiye twe tukibaza impamvu twatanze ikirego kikaba kimaze igihe kinini ntago gikurikirana cya gitoroshi cyanje mise ntunga muri ribu ninde ufite iyi dosiye icyo ni icyambere cya kabiri kubera ikire byavuye Nyarugenge muri karitsiye komersiyali bikaza ikirego kikaza kwakirwa n'umuribu w'Iremera ubundi we yabikurikirana te abinyarugenge byari byabananiye bafite sama dosiye menshi bari bafunze basanze bafite headquarter seho byifashe bite ariko nanjye mfite dosiye yahezeyo Nje kubera ndegwa kenshi inshuro nka 800 kuri ribu iyo njyewe ngiye kurega bamfata nk'umwana murizi udakurwa urutoze mfite nange ikirego ndetse ni bibiri ndetse ni bibiri nta kintu na kimwe usibye guhamagarwa nkakora statement sinzi niba biri mu nshingano zanjye cyane gukora follow up kuruta umugenza cyaho ufite dosiye wagombye kumenyesha ko n'uburenganzira bwanjye akamenyesha aho igeze dosiye irengeje amezi 3 iba itakiri dosiye yo muri libre nubwo uregwa yaba ari umuribre ibi bisobanura iki bivuga ngo hasigaye amezi make ngo nje kwitangira ikirego hehe ku bushinja cyaha nabwo nibuta ariko nabwo bwagombye kuba bwaramamagaye kuko buri gihe runaka buri mugenza cyaha atanga ripoti yo hejuru mu bushinja cyaha z'ama dosiye yakiriye ubwo se ni ukuvuga ko ibimenyetso byanjye cyangwa oya ni wa mwana murizi udakurwa urutoze bashatse kumperamo igihano kuko narezwe kenshi bityo njyewe nkaba nkakwiriye kurega igihe nahohotewe cyangwa nambuwe ibyanjye nibwe sorry kwamburwa ntabwo ujya kuririmba igihe nibwe ibyanjye mbetiriye ijambo ryitwa kwamburwa ndarisubiranye ahubwo igihe nibwe
ijyanje sibyo uyu mugore rero kagoyire n'ubutaru ni kagoyire harya Christine n'ubutaru w'imihanda gerageza wivane kagoyire Christine gerageza ugira ibyo utangaza mu itangaza mukuru kuko n'ubundi dore cyageze imihanda kandi ni wowe uri kuvugwa ejo izina ryawe ritaba spoiled gerageze ufate mike kwarerwe ma solutions abantu bo bemerewe kuhaza bakagira icyo babwira abantu ku bintu biri kubavugwaho ku mihanda iyi nkuru rero dukwiriye ni yifunitse ikiganiro cyacu cyo ku mihanda cy'uyu munsi sibyo mbwira abantu yuko tuzongera guhurira mu kiganiro cyane mugoroba yego mugubwe neza kandi muhahe muronke abantu bari mu Rwanda no mu karere k'ibiyaga bigari sibyo kuko mwese bwakeye hanyuma abo bwije bo muri Amerika na za Canada iyo mu burengero zuba bwaryo bwisi ni mujye kuryama murote ibyiza Imana ibafubike kandi babundikire ibarindi kibi cyose n'inzozi mbi zokanyagwa muhahe muronke turabakunda bye bye nibutsa abadukurikiye ko abifuza gushora muri uyu mushinga mushya wo gucuruza amafaranga kuko BNR yabitangiye ibyangombwa buri wese ankontaktinga bitarenze iki cyumweru ndabiha amahirwe y'icyumweru kimwe gusa ankontaktinga kuri nimero 07 7 5 5 5 3 9 MTN niba muri hanze murakoresha akamenyetso ko guteranya 2 5 0 7 8 5 5 5 3 9 ni ukuvuga ngo niba ushobora kugira access ku mafaranga muri bank cyangwa wifitiye yawe bwite kuri rate ntoya iri munsi ya 5% ku mwaka uraza twebwe hano mu Rwanda tuyacuruze kuko byemewe noneho ibigo bitari by'imari n'abantu ku giti cyabo gutanga inguzanyo hanyuma ndakubwira uko bizakora hanyuma inyungu tuzatuzigabana niba ari mu mezi 3 6 9 cyangwa se umwaka ni akur term mu gihe kitarengeje umwaka tukareba ukuntu tuzagenda twunguka ndababwira na sekirite y'amafaranga uko bizagenda murakoze.